amarozi muri football abaho mu makipe amwe namwe nagiye mbikoresha n'umukinnyi mugenzi wanjye yari yabikoze arabimpa ngiye narabyafashe mpita ngiye muri chambre drogue muri rusange ni ikintu kitari cyiza mubiri ariya imageragere donc abayo tournoi imidagaduro myinshi muri basket football njyewe nari ndi concentré kuri football nakinaga mu kipe y'intare Inare ari ikipe yitwa Inare. Ari ikipe yitwa Inare hariya imeze nk'APR yambara umukara n'umweru. Donc ni y'abasekirite bashinzwe sekirite y'amageragere. Ego. Bafite ikipe yabo hakaba na Esperance yambara ubururu n'umweru. Ubwo bayifata nka rero. Bani nka rero. Oya inyungu na yindi. Donc urabyumva muri amageragere. Iyi ni amafaranga ahakora. Akora ibyo bita isukari isukari icyo gihe nyine twumvikanye isukari ibiro 300 nibyo bambara iyo numvishije izina rye ngirishema numva nanezerewe byinshi cyane yagiye atwereka umubyeyi wacu cyane mu rugo nashinze umugore wanjye umubyeyi wanjye afandi yabigizemo uruhare 80,000 ya salaire y'umunyeshuri isezo nk'ebyiri hanyuma afandi James icyo gihe yaje kubyumva aravuga ati umukinnyi wa APR ntabwo yahaye umwanya amafaranga kamena ndabyibuka bivuga aravuga guhera ubu ngubu umukinnyi wa nyuma wa APR azajya ahembwa tekereza ijambo rimwe ego Lika Store ni Kuruyenzi reka kongere tubasuze tubifurize gukomeza kugira intangiriro z'umwaka nziza reka twizere ko aho muri yaba amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba ntibagiye n'abari mu mujyi wa Kigali ko umwaka mwaka utangiye neza reka gahunda zose mufite muri uyu mwaka Imana izabagende imbere kandi izabafashe kuzigeraho turabizi neza ko tutari kumwe n'Imana nta kintu kimwe twageraho reka kandi mbwire n'abadukurikira bari hanze y'u Rwanda muri Afrika Iburayi Aziya no muri Amerika reka tubasuze kandi namwe tubabwire mukomeze kugubwa neza uyu munsi kwerekeje mu murenge wa Nyamirambo hano ahazwi nko kumumena twasuye umwe mu sportif bagacishijeho muri ruhago ariko ubu ngubu akaba yarahagaritse gukina araza kutubwira ibyo ahugiyemo n'umugabo uvuka mu muryango n'undi waba sportif kuko abavandimwe ba bose bakina umupira w'amaguru abandi bari na ukinye turi kumwe na Romami Andre Romami reka tugwikaze ku Isimbi TV murakoze cyane umwaka mushya twese hamwe yes mwatangiye neza umwaka twawutangiye neza turashimira Imana ndumva ari byiza mwaka ushize twageze ku byinshi uyu mwaka turashaka twongere tugere ku birenze kandi kubera Imana kubera Imana ya ya reka kandi none reka twizere ko noneho nawe utangiye uri muzima nta kibazo na kimwe ndashimira Imana cyane ni ibintu byiza kugira ngo umuntu atangire ategure buri gihe yubonye umwanya ukabona ugihumeka ugerageza kugera ku byinshi byiza birenze rumwe mu bakinnyi bakinnye navuga ko ku rwego rw'ejuru hano mu Rwanda ni impamvu uvuga gutyo ntibara kinye ikipe nka APR imwe mu makipe y'ubukombe hano mu gihugu ni ukuvuga ko nyine urwego rwarwo rwego rwo hejuru kandi hari na benshi bifuza kumenya Romami ni muntu ki uyu munsi ndakeka turi buze kumara abantu amatsiko nibyo koko ni occasion nziza yo gusuhuza abanyarwanda bose aba sportif muri rusange ndumva ari occasion nziza no kuri nge no ku muryango w'aba sportif reka duhere ahanga Romami yavutse ryari yavukiye he navutse inani na karindwi mvukira muri Nyamirambo yes muri Nyarugenge umwana wa kangahe mu muryango w'abana bangahe ndumwana wa kane
umwana wa kane umuryango w'abana barindwi. Yes. Bose baracyariho? Eh bose baracyariho kandi no muryango twagize chance yo kugira ngo ube umuryango wa sportif kwa. Ababyeyi bo baracyari? Mama niwe utakiriho, papa barahari, n'abavandimwe barahari. Yes. Wakibutse n'amazina abantu amazina ya papa. Ego, papa nyine utubyara twebwe umuryango wa Lomami, ni Lomami André Père. Hanyuma akaza imfura ariyo Lomami Jean. Nawe wahoze ari umukinnyi ukomeye cyane. Haza Lomami Marcel n'umukurikiye, nawe yahoze ari umukinnyi. Akaza Amado Lomami ariwe grand sœur wanjye nkurikira. Akaza njyewe nyuma yanjye umukobwa nkurikira witwa Linda. Lomami nawe yashatse muri Congo. So akaza Lomami Frank, Lomami Felix niwe muherereza. Abantu babyumvise ni famiye y'abarumami, ni famiye y'abasportif, ni famiye twavuga ko yanagize ibihe byiza cyane muri sport hano mu Rwanda. Hanyuma uvuka cyangwa se menye ubwenge wavukiye hano Nyamirambo, ababyeyi bakoraga iki kugira ngo mubone ikibatuga? Muri make nagize umuryango mwiza, ababyeyi banjye ndabibashimira. Ndumva icyo nabatura ni discipline gusa baduhaye mu rugo, harimo na discipline sportive twagiye dukurikiza y'umubyeyi wacu. So kera papa yarije ije i Burundi, avukira i Burundi, yigira i Burundi, aza kujya muri Congo ho gatoya, aragaruka kwiga, arangije amashuri. Yari afite nawe talent ya football nubwo yatangiriye mu ikipe ya Vitalo i Burundi, atangira gukina nyine, atangira iyo kariyeri ya football. Urumva natwe nibyo ngibyo nuko ubuzima bw'ababyeyi bacu bwaje gukomeza turi i Burundi. Hanyuma mama wanjye yari umukomersante, umugore wari uzi guhiga gushaka. So kandi Imana imuhe iruhuko ridashira ahantu ari depuis 2004 ngo yatabarutse. Yes. Ndumva yari umumama mwiza wageragezaga kwemera n'ibyo turimo muri icyo gihe, kuko nyine byari bigoye cyane kugira ngo uvange amashuri, uvange no gukina. So byari bigoye, ariko kubera nyine yari azi yuko ari destin y'umubyeyi wacu, ni nayo yatumye aturera. Avuye muri football nibwo yaje kujya muri mekanike, kuko nabo yakoraga na mekanike. Yes. Ni ukuvuga wowe wavutse n'ubundi mu rugo baravuye i Burundi baba mu Rwanda? Yego, twavuye i Burundi tuza mu Rwanda. Wagize amahirwe yo kwiga, wize hehe amashuri yawe, wagarukiye hehe? Je nize kuri Ecole Congolaise, niho natangiriye Ecole Primaire, Ecole Congolaise Gikondo. So ngeza muri 3e secondaire muri commerce comptabilité, mitangira i Kabgayi, niga i Kabgayi nize imyaka ibiri. Mvuyeyo muri 5e secondaire njya CEJIC, niho narangirije amashuri ya 6e humanité. So ndangije aho ngaho, ntabwo nabashije gukomeza kubera ibintu bya nari ndi mu icyo gihe bya football. Numvaga ari ibintu biri aho ngaho biryohereye, uburyo ndahise bintwara umwanya cyane, ntabwo nabashije gukomeza. Reka tunyinjire kuri kariyeri ya football. Kariyeri ya football noneho uyitangira, noneho uvuga uti aha niho ngiye gushyira imbaraga, bizaba akazi kantunga, wayitangiriye hehe, byari ryari? Kariyeri ya football ubundi ni destin, nkuko nigeze kubikomezaho, ni destin muri twebwe mu rugo iwacu.
guhera je de bien guhera kuri grand frère guhera kuri papa umanuka so nayitangiye nkiri mutoya mfite 11 ans là 11 ans nivuka jewe ngitangira kumenya ubwenge numvaga ko nzakina umupira gusa parce que na ukuriyemo mubamo urana ukunda tana ukunda kubera ibyo nari nsanzwe mbona muri famille umva ni ibintu byabaga nabibagamo cyane yes Nihani mvuga noneho mwakiniraga yani Nyamirambo si bibuga byarabafavorizaga cyangwa byarukurindanye ukajya kwishura akaba ariho ukinira muri quartier urabona Nyamirambo twari dufite ikibuga cya Tapis Rouge ndakibona Tapis Rouge cyane cyane niho nakiniye gake gake ukabusunzu gake kuko haramabuye so nago nakundaga kujyayo kuko jewe iwacu ni munyakabanda ndahabona munyakabanda aho bita ku gasoko ku musigiti niho nakuriye so urumva kuva hariya ugera kuri Tapis Rouge ntabwo yabaga ari kure nyine nuko ko twatangiye dukina muri makade kade ya Rwanda FC twe dufite umutoza yitwaga Nuru aracyahari aracyatoza abana batoya habaga umukoca Nasoro watozaga abapeti abakade ba Rayon Sports abajunior ba Rayon Sports so ni ibi byose byabaga twe dufite donc abantu batwitagaho batwitagaho tukiri batoya natwe tubikunda cyane n'amavantage menshi yarahari twakinaga kuko twabikundaga kwa uvuze ko nta mavantage menshi yarahari gukina ubikunda kwishimisha nk'umwana wese noneho kugira ngo uzamuke utangire noneho ukina amakipe mu kiciro cya mbere cyanyuze mu zinzira mbere na mbere yuko unze ikintu ukagira na target ambition yaramfashije mbigeraho mbigeraho nyine naje kubikunda ndakora nza kubona nyine nk'abandi bose iyo maze gushiramo ikintu ubushake Imana iramfasha mvuye muri RFC Kade nagiye muri Junior Rayon Sports nyina agatumwa kamwe katatwaye na 2 semaines 3 semaines iyo Junior nakinyemo 3 semaines mitangira i Nyanza ngeze Nyanza ubwo nkina 2e division saison imwe Nyanza yazamuka nkina saison imwe mitanza muri Leopard de Camp Kigali nkina umwaka umwe icyo gihe nakinaga umwaka umwe kubera amashuri nakina umwaka umwe urumva navuye Nyanza nza i Kigali nsubire i Kigali kuko nigaga i Muhanga kugenda hari Nyanza byabaga ari hafi ngaruka i Kigali njya muri Leopard nkina saison imwe yo mu cyiciro cya kabiri cyambere Leopard icyo gihe yari muri Premier Division yari ekipe y'abasirikare muri Camp Kigali nkina saison imwe muri Premier Division twakinanye na Donatien muri Leopard nuza Jojori na grand frère wanjye ba Kibonge ba Alexi ba Ndayibuka afande Jean Marie niwe yari nka perezida wacu yari nka umuterankunga mukuru cyane ni nabo saison imwe maze gukina saison imwe nibwo nahise njya muri polisi ikizamuka ngo tugeze 2004 yes 2003 njya muri polisi ngiye muri polisi 2003 nyina demi saison nakinye demi saison nabwo nibwo nari ngeze muri za 6e secondaire gutyo ndi gusoza amashuri ntabwo nabonaga umwanya cyane wo kujya gukina haza kuvamo n'akabazo k'umutoza twe dufite icyo gihe witwaga Cishe Sogonya aza complaining ibintu bitari byiza umubyeyi wanjye arambwira Andre n'ubundi uracyari muto yicarira aho ngaho areke kugutesha umutwe nakinye matches barika nimba ari matches esheshatu zonyine muri Premier Division muri polisi hanyuma avutse akabazo nigumira ku ishuri nyine nkomeza ndiga nibwo apera
yaje kumushaka ako kabazo karakaze akabazo nyine aje aba aje go complaining umutoza avuga ati Lomami Andre yatakinye mu kibuga police nagitsinda arabakinye bagenda kunumbira ngo nukuvuge ko Lomami agira gri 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 kugenzi akareka tubivuga nyine muntu za mu mvugo nyayo Lomami aroga bagenzi be ibintu nk'ibyo ngo nibatsinde ntibatsinde ngo tuba ariko navuga ati abantu bakuru aba naba sinshaka kubavuga amazina aba naba barabona umwana w'ejo bundi ukiga muri secondaire buba amazi imyaka irenze 10 muri football yabikora kame umubyeyi wanjye atavuga umwana wanjye uracyari muto yicarit hano wige ubareke nuzasubire so nyuma yaho yo haje un president nkunda cyane witwaga Fan Steven Arinda yaje mu rugo aganira n'umubyeyi umubyeyi wanjye aramuhakanira n'umubyeyi ati umwana wanjye aracyari muto umupira akina ni wo mu muryango kuva kuri famille ye ba grand père ba papa biwe ba grand frère be donc ibintu nk'ibyo haje kuvuga mu nyine nako kabazo n'indi gusobanurira ariko nyuma yaho byanze byaranze byanga ko nkomezanya nabo ndabareka nubwo nahise mbona chance yo kujya muri APR ari 2004 nagiye muri APR ngira saison zitari mbi cyane nziza saison nziza nagiriyemo ibihe byiza cyane imyaka igera kuri hafi ine itanu hafi itanu parce que hari 2004 kugeza 2008 imyaka ine okay hanyuma muri APR naho twavuga ko Lomami kariyeri ye yabaye anshine yatangiriye neza nubwo akiniye police ariko ntago wabonye umwanya uhagije ugeze muri APR ubona umwanya urigaragaza kandi turabizi ko yari APR yakinishaga abanyamahanga cyane bari ku rwego rwo hejuru niki cyagufashije kugira ngo witware neza muri iyo situation hari abakinnyi bakomeye byagenze gute ibintu byose mu bushake nabonye chance nyine nkiri mutoya nkini rapper harimo abakinnyi bakuru bashoboye ariko nange rero mu gihe Imana yari yamaye ubwo bushobozi ikintu nahise nkora ntekereza muri ngiye no kuvuga ati ngomba kwakira ichance mbonye kugira ngo mbyitwaremo neza amahirwe nagize rero nagize discipline muri byose nubwo bushake byose biza kujyana hamwe na talent nibagiwe na talent nari mfite icyo gihe parce que ni ibintu bijyana iyo umuntu abikoresheje bivamo neza niyo wabonye umwanya wo kubikonkretiza ukabirealiza biba sawa icyo gihe ujya muri APR waguzwe amafaranga angahe niba hari rekrutoma baguhaye cyangwa se nda reka ariko mbyita umushahara wahereyeho warangaye umushahara nahereyeho muri APR nimba 80,000 nshobora kuba ari 80,000 nimba atari 80 ni hafi aho ngaho 90,000 ntabwo yageraga ku ijana kuko bavugaga ko tukira abana batoya kuduha amafaranga menshi ariko ugasanga abanyamahanga bahembwa menshi njyewe Sekamana Leandre na Donatien Jojori twari batatu turi abajene so bakazajya badu icyo gihe twahemberwaga mu maboko batarazana ibintu by'amakonti tarazana ibintu by'amakonti nk'imyaka igeze nko kuri imyaka itatu parce que ndibuka CSS batangiye kuduhemba kuri CSS i Musanze hari muri 2006 nibwo batangiye kuduhembera kuri za konti hari amafaranga bari baguhaye nka rekitoma cyangwa se inseration icyo gihe bavuganye n'umubyeyi wanjye urumva nari nkiri muto wari ukiri muto yewe naje kumva gusa Andre
amafaranga bakuguze so ejo zagiye gukora entraînement muri ape kandi nabajije ngo amafaranga babaye angahe ariko ngiye ikintu nahise mvuga nasubije umubyeyi wanjye navuga ape iwacu tubwiriswa iyi ndamubwira papa sasa itarinda mu ape kufa entraînement mu ape yani ape FC cyangwa ape umva ari ibintu birenze icyo gihe umva jeune de 18 ans kujya muri APR 19 ans kujya muri APR byari ibintu bitoroshye kandi urumva nagezemo ariko kubera Imana na travail nagize ubushake mbigeraho mba titulaire mu banyamahanga bari bahari icyo gihe ba Gwalia ba Basrasu ba sinacyo gihe se hajemo na ba Marke Sirengo ba Sirengo bari bahari kuba ni benshi ba Makoi ibyo bari benshi bari benshi ariko bari benshi byari byiza cyane hanyuma none igihe kiza kugera utarukana na APR yego igihe cyarageze APR yari kipe nkuru nakundaga nakinye nkunda cyane nkiri umwana na n'ubu ndacyayikunda so ni ekipe nakiniye ufite nyikunda cyane na nubwo nigeze ntekereza no kuyivamo kuko nagiye mbona opportunite nyinshi zo kuyivamo bikagenda byanga nabona opportunite nyinshi barabizi nagiye mbona opportunite nyinshi ariko kubera ko nyine nagiye mu bintu mbikunda cyane so nabona gutandukana nayo kandi nkishoboye byabaga nigeze no kujya hanze turi muri stage Allemagne 2006 abantu bumva ko urumamya gifite amaraso cyushye nawe ari bugaruke ariko ndagaruka kuko ibyo bintu donc nakundaga ikipe yanjye cyane ndakeka rwose werekeza muri Atraco ego baje guhindura politique baravuga ati reka tugire dukinisha abana bacu b'abanyarwanda bakiri batoya nicyo gihe rero batangiye kuzana aba jeune baruna bamigi bayiranzi ufite icyo gihe nanjye urumva nakinanye n'abari abantu bakuru nagize ufite parcours yari nziza kuri njye nk'uko navuga nza gukinana na generation itari yanjye bari abari bakuru kuri njye ariko njye nagize grand pa tac njye wundi baruna bamigi n'ubundi twarakinanaga muri under 20 twarakinanaga ariko njyewe naje kubasigaho un petit pa un grand pa navuga un grand pa kabisa nagize gutya mvamo mitanya muri APR direct so nanjye bagenda bambara muri ya generation iki y'abariya bakuru nagize ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi joshua ndabikunda kuko nagiye ngira amahirwe yo kwigaragaza muri Atraco rero ubuzima bwari bumeze gute naje kujya muri Atraco atari njyenyine wari uvuye muri APR icyo gihe twari turi nk'abakinnyi ba bari bavuye muri APR bagiye muri Atraco tugeze muri Atraco tuhita dutwara igikombe cya shampiyona icyo gihe cya 2008 nitwe twagitwaye muri Atraco turi kumwe na Fandiyamari kugendera haza twari abakinnyi nka Luwa yarahari na Jojori mwari kumwe Jojori twari turi kumwe Kayura Yusuf Chami aje bari benshi Okelo ariyo Okelo Manfred urebye benshi mu basezerewe muri APR icyo gihe bahise muri Atraco tujya muri Atraco byari byiza cyane kandi twaje kugera kuri byinshi 2008 dutwara igikombe cya shampiyona 2009 2008 kandi niba twakinye finale ya Peace Cup baradutsinda ibintu nk'ibyo so 2009 tuza gutwara trophée ebyiri Sudani Sekafa Sekafa Excellence turayizana hanyuma tujya dutwara n'igikombe cy'amahoro yes n'igikombe cy'amahoro twaragitwaye champion yo badutwaye kuri match ya nyuma Marine byadusabaga gutsinda dutwara ibikombe bitatu Marine turanganya APR Butare itwara igikombe ikora fere so byari byiza muri Atraco naho nyuma ya Atraco
nyuma atrako yaje gusenyuka 2010 mitangira muri Macedoine muri Skendia niba nibuka Skendia ya Skendia nagiye muri Skendia Skopje hanyuma mvuyeyo sezumwe mvuyeyo ngaruka muri police muri police ngarutse muri police nongeye kuko nari umwana wabo n'ubundi nari narahaciye nkiri petit ndi kugenda nkura rero nongera kugira amahirwe ni ikipe nayo nziza nikundira buriya nza kwigarukamo nyina umwaka umwe sezon imwe ubwo bayise ba Jacques baraza nago twaje kumvikana neza ku bintu by'ama recruitment icyo gihe president atari ibintu mu waruhaye hanyuma nyine dutandukana neza mvuyeyo nza muri la jeunesse nyina muri la jeunesse ho sezon itari ni sezon imwe n'igice gutyo ya kuko naje icyo gihe bari muri retour ndabafasha nabo ngira parcours nziza kuko natsinze ibitego byinshi nza mu babiteur batatu kandi ekipe icyo gihe yari abajene uribuka la jeunesse ya kera ukuntu yari imeze kugenda rero buriya ngiye kintu nanjye njya ni hauru rezulta amakipe yose nagiye nshamo njye njya mbona parcours yanjye yari nziza cyane umukinnyi ushoboye yigaragaza mu makipe yose agiyemo nagiye muri la jeunesse ndigaragaza nza mu babiteur batatu mva muri la jeunesse nza kujya imuha no muri espoir irusizi naho nahamaze saison ebyiri nabwo nitwaye neza ku buryo naje kugaruka muri selection y'Amavubi mvuye irusizi umva byari gake cyane nanjye umwiye ngira ngo wari umukinnyi wa mbere uvuye muri biriya bice bya hariya muri icyo gihe za 2017-2016 gutyo byari byiza urumva ko navuye hariya de saison nza kuza muri Kiyovu nkomeza kwitwara neza muri Kiyovu nza ari ndi deuxième arbiter nyuma ya Mwajiri indi saison diararandusha donc urumva mu babiteri nahoraga ndi mari ni muri babiri batatu so ibintu nk'ibyo ndumva byari byiza parcours Kiyovu 3 saisons Kiyovu tujya Gorilla 3 saisons mbere ya Gorilla naje kujya Muhanga naje kujya Muhanga coach Abdou amashanse bari bafite abajeune benshi Bayanik, Bayeme, aba petit benshi cyane ba Bosco ruboneka aba petit bari bafite talent nza gukina phase ale ntabwo narubwo nayirangije phase ale nakinye match hasigaye nka match ebyiri nza kugirana ikibazo muri staff bya football se kuko staff hanyuma nyine ndasezera ndamubwira coach akomeze n'aba petit frère kuko icyo gihe bari bameze neza mbona ko bafite avenir kwa petit b'abanyarwanda babanye neza nibyo nagiye mbaganiriza kenshi cyane bagiye babigeraho Yannick ahageze uyu munsi yarashimishije me muri police ahageze Bosco se comme ça n'aba petit frère twabanye neza ngenda mvuga ati ndi kugenda nkura kamem n'ibindi bintu nabonaga muri icyo gihe byari bitangiye kugenda bihinduka andre wabonaga recruitment iyi niyi iri kugenda imanuka igeze ku ndi 400,000 recruitment c'est pas vrai ntago bibo avre dire umuntu ashobora kwibaza un grand joueur kweri wabayeho abantu bagiye bamenya ukuri kubera ko uyu mutipe yavuye muri football ari ibintu donc uhura nabyo ukavuga kameme ni ibintu biteye isoni 400,000 arabapeti bayahembwa arabapeti bayahembwa w'isamira noneho ngeze muri Muhanga mvuye muri Kiyovu nta myaka ibiri ishize
ubuse mise nsaza burundu burundu muri 2 ans na c'est pas vrai tujye tuvugisha ukuri hanyuma barashaka ko nkina football 400 million recrutement ça se fait pas ntago bibaho hanyuma aho ngaho ni ukuvuga izo ni signe deja zo kukwereka yuko abantu bayakurambiwe il faut qu'on change ndurekera abana bakine bakine eh umuntu kukwirukana so kukubyira ati mvira kuri wanje no fa kukwima icyo ushaka kugeraho kugira ngo ubuze nyine kuhagera toujours ibyo byose ni ibintu abantu bakagombye kumenya mais avec le temps umuntu agira ambition ye umuntu agira ubuzima bwe tu vois nyine ni ibyo byose hanyuma waje gusoreza muri muri gorilla muri gorilla gorilla en fait na vita yen ndumu professionnel ndumu professionnel yo mvuye muri muhanga nagiye ndicara nitekerezaho hanyuma urabizi ko grand frère wanjye niwe yari umutoza wa gorilla icyo gihe parce que ndumu professionnel mbonye akazi ahantu kerekeranye n'akazi kanjye ndumva ntabwo nari kubyanga so nari maze imyaka ibiri na kine icyo gihe mvuye muri muhanga gorilla iba iraje nyuma y'akazi irambwiye ati André ngo nudufashe muri phase retour tuzamuke kandi twaje kubigeraho gorilla azamuka hanyuma tuza gutandukana gutyo niyo ekipe ya nyuma na ki yari kiri muri deuxième division ya nibyo ni gwahari ni nkaho ni muri make ku rugendo rwawe muri football amafaranga menshi waguzwe nangahe ayo wahembwe nangahe menshi nuko tubizi ekipe ifite ubushobozi hano mu gihugu nakiniye ni APR APR ubwa mbere nakubyiye ko nagusubiremo yuko yari 80 000 ya salaire y'umunyeshuri isaison nk'ebyiri hanyuma Fandi James icyo gihe yaje kubyumva aravuga ati umukinnyi wa APR ntabwo yahembwa ayo mafaranga kamena ndabyibuka bivuga aravuga guhera ubu ngubu umukinnyi wa nyuma wa APR azajya ahembwa $500 ndavuga ntabwo $500 icyo gihe yari 280 mvuye kuri 80 000 ngiye kuri 280 ni ukuvuga 280 2006 2007 nahembwe saison imwe saison imwe ya 2006-2007 parce que 2007-2008 nibwo twahise tujya muri APR muri Atrako yego so recrutement nabonye ni ya 4 millions nayo nayibonye muri APR nayibonye muri APR ayo ngayo niyo nicaye ndabasaba manywe ibingi baravuga ati no kuko 4 millions muri 2006 yari amafaranga menshi nari maze kuba na top scorer nari maze gutsinda ibitego 13 icyo gihe kandi muri phase retour 4 millions yari menshi hanyuma après ayandi mafaranga ufite nahembwe ni hanze ariko mu gihugu nayo ngayo muri Skandia nahembwaga $2000 saison imwe $2000 hari recrutement baguhayeho no recrutement ntabwo babimayeho kuko hari ukuntu mwumvikana n'umuagent mukumvikana n'umuagent akakubwira ati icyo gihe Atrako yari yasenyutse arambwira ati yari umujournaliste wa BBC arambwira ati ko mfite deal mugosi Musa Mugosi wa Simba yanze kujya hanze muri Macedoine ngo nabwo yakinayo ese dukoranye deal ngiye nka kugezayo ugakina amakondisiyon muzambaze kuri recrutement uzagenda ukine kuri salaire nanjye ndabona mfite crise atari ntabwo nabyanga alors genda gutyo nkinira yo recrutement ma prime salaire na ma prime gutyo yes wakeneye ekipe nationale uhamagarwa bya mbere byari wabyitwayemo gute yego ekipe nasionale y'Amavubi na mukinnyi wese utashobora kugira ishema ryo gukinira ikipe y'igihugu cye
no kuvuga ngiyewe natangiye gukinira equipe nationale under 20 nagije amahirwe yo kwikinira nira under 23 narayikiniye so ibyiciro byose nagiye mbicamo kugeza ngeze muri senior muri senior niyo nagiye ngira amahirwe make yo gukinira ikipe y'igihugu nkuru kubera abakinnyi benshi twari dufite muri icyo gihe bakinaga hanze bari abataka benshi bakinaga hanze ugasanga guhangana nabo kandi nanjye ndi muri APR ako ugasanga basayida bed grand frère mamija bagatete bande bakarekezi benwa bakarekezi bande amazina menshi akomeye cyane ariko muri selection nahoragamo tuba match nagiye matching ya cyane ba mulinda bed donc zari abakinnyi benshi cyane ariko amarozi avuga muri football abamo wigeze yakoresha hari wagusabye kuyakoresha duha ubuhamya amarozi muri football abaho no mu buzima busanzwe amarozi muri societe abaho bivana umuntu n'imyumvire ye gusa ukuntu yumva ibintu muri football cyane cyane ndabizi ko bihari birahari kuko temoignage ngiye n'amaso yanjye ndabizi ko nabibonye no mu makipe amwe n'amwe nagiye mbikoresha ariko nyine kubikoresha utabyize kugira ngo nyine utiteranya n'umu entraîneur cyangwa na staff technique nihe bagusabye kubikoresha aba bo secret du travail ari ibintu byose kuri television ukavuga secret ariko en fait bibaho waranabikoresheje barabikoresheje mu ma equipe apana equipe imwe ama equipe menshi hano mu Rwanda twarabikoreshaga ntabwo ari secret ariko njyewe bwite kuvuga ngo njyewe imbere y'Imana ngo ngende njye gusaba evolution bayime ngiye kubikoresha jamais ariko mu ma equipe nagiye mbikoresha cyane umunsi wabikoresheje urumva nyine wagiye ubikoresha kenshi ariko rimwe wabikoresha utazibagirwa ni ryari byakugendekeye gute mu by'ukuri tujye tubyizanye ukuri biriya bintu buriya bigendana mbisubiremo n'imyumvire y'umuntu ngewe na sharma nimwe nigeze numva ntabifata ariko ngiye mu mutwe ye nizera imana buriya ndasenga cyane ndi umukristo buri muntu wese agira imyumvire ye imyemerere ye ariko ngewe ndi umukristo wabima utabima donc mba numva ko ngewe ntacyo byantwara so najyaga mu kibuga naba mbifite naba nabifite ubundi umukinnyi mwiza umureba mu myitozo ukuntu yitwara ugasanga ukuntu yitwara mu myitozo no muri match ni same uwo ni umukinnyi si ukuvuga ngo nzakina neza kubera yuko bampaye biriya bintu no ça se fait pas ni ibintu bitabaho ibyo ni ibintu sinshobora kujya mu kibuga nagize ibi nakoze kuri ibi no hari ibyo baguhaye gukoresha bikagutera ubwoba ego barabimpaye rimwe muri competition binera ubwoba ndavuga ati ibi bintu n'ibintu n'ibiki ntabwo tugusaba byinshi wenda tubwira ibyo ngibyo byaguteye ubwoba gusa ubundi twikomereza ikiganiro bampaye ikintu bita irizi bibayita irizi irizi turi muri competition hanze kandi n'umutoza atabizi n'umukinnyi mugenzi wanjye yari yabikoze kugira ngo abihishe umutoza turi muri competition muri CECAFA arabimba ngo ni wowe ataka de point uyu munsi uyambare iyo irizi ngira ngo ni nk'imishumi cyangwa no apana imishumi nakando ntabwo nabivugaho cyane nyine ubyumve gutyo nakantu ko nyine ka ni sexy bakina nakoso ngiye naragafashe mpita ngiye muri chambre mbwira mugenzi wanjye ibana kira kitu ni fresh urumva uwo muntu arambwira ati nonda
nimba wiyumva utari kwiyumva neza ako kantu wagakuramo tunakibazo kuko nange mba mfite akanje ku ruhande kwa yari umuntu wanje ndagenda ndagashira musigitanda none ndavuga reka nyine ku buryo ebana ibintu biza kugaragara kugusa byagenze neza yego narano sinzi bipego nyuma ya machi ndagenda ndagafata ndakamusubiza wakamwe we muri we yahise amenya ko ari ngusu nawe nanonda none none nimekwambia nikambia safi hakuna shida donc ibintu byose ni umutwe ubwo umuntu wakamwe we azi yuko ari we atumye nsinda icyo gitego kandi nagiye mura nabyo bakatwambika utuntu bakagira ibikiya akenshi umu afande James umufata ute muri football kuko ugeze no kumukomoza kandi biragoye kwaganira n'umu sportif ngo musoze ikiganiro atakubwiye kuri afande James n'umuntu ufata gute ese nawe hari ikintu yagufashije kuri carrière ya football cyangwa se no mu buzima busanzwe dadi yani dadi tumwita dadi yani papa Oui, mais c'est mon vieil watch. Mon vieil watch sportif. Je ne sais pas si j'ai un peu de temps, mais je suis un peu de temps. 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 Je ngiya muri dote muri maya yabigize mu ruhare arabimushimye umubyeyi wanjye cyane so no muri evolution yanjye urabizi neza ko nanyuze muri APR nanyuze mu Mavubi hose twagiye duhura nari no muri APR ndi muri Atraco ndi muri Kiyovu donc ni umubyeyi mwiza cyane nifuza narifuje no kuzongera kumubona ariko kubera akazi kenshi naramubuze papa wanjye no kuvuga ati nigeze no kubisaba mu kinyamakuru muri interview nigeze kugira na BNB ndavuga ati nongeye kubona amahirwe yo kuzongera kumubona umubyeyi wacu hari byinshi namugezaho na gahunda nagiyemo nshaka kuzamugezaho gahunda nagiyemo kuko ni umubyeyi wamfasha kuzongera kugera kuri izo nzozi nk'uko yabimfashije kuri kariyeri nk'iyo mukinnyi so hari ibintu kugira ngo ugereho bigusaba support kandi support y'umubyeyi cyangwa y'umuntu ubyumva kimwe nkawe nk'ubu ngubu nagiye muri kariyeri ya coaching ubwo dise tuna hise tunijira ku kibazo nagiye kukubaza nti ubu ngubu uhugiye mu biki yego rero iyo career ya coaching hari igihe umuntu akubona akavuga ati ruma mi ku wari umukinnyi mwiza mu Rwanda wari umwataka mwiza nk'ubu ngubu dusigaye nta bana dufite bafite development nziza football nta bataka dufite ma premier division kandi bazi yuko twebwe twarabataka mwiza ntabwo baduye opportunity ariko nk'umubyeyi mubonye nta mubyira izo idee zose amubwira ati shwa kujya muri equipe runaka kugira ngo ndebe amayeri nari mfite nyabereke bibashiremo ama entraînement nagiye nkibura n'ama experience y'abatoza benshi ariko ibyo byose kugira ngo umuntu aguhe icyizere na wundi atari uriya mubyeyi nabishikiriza kugira ngo wenda ndebe ukuntu wenda nabona iriya opportunity bibaye byiza nkabona umuyobozi nk'uriya w'umubyeyi yumva sport icyo ari cyo yumva venir y'umuntu mind y'umuntu byaba byiza cyane ubu noneho urimo gutoza uratoza abana byifashe gute yego ubushize twakoze amahugurwa lisansi se ngira ngo nubije amakuru ko batangiye kuzitanga njye mwasi ndumva nanjye ubu ngubu yangiriye hafi kuza so mfite lisansi D duheraho akaza C uyu mwaka imana idufashije twakorera B paske buri mwaka ndabona federasiyo yarabishizemo ferwafa yarabishizemo ubushake turi kugenda dukora amahugurwa menshi nanabishimira ferwafa
niba komereza urumva ari byiza kuko harimo n'abaligend benshi bagiye bakorera ayo marisose umva ni byiza y'abantu bakinye umupira bari gutangira kubigarukamo ndumva abantu bazabyungukira ni benshi harimo n'abarumuna bacu n'abana bacu kugira ngo ubone umwarimu usobanukiwe mu byarimo ni byiza cyane hanyuma ndakeka byari byo kubijyanye na kariyeri yawe ya football urugendo rwe yaho yatangiriye ndetse nibyo ugiye mu nyuma yo gusoza gukina umupira w'amaguru aho mwabyumvise ko nawe ashaka ko ubumenyi yagize amayeri yagize atsinda ibitego ashaka kubihereza abana bakibyiruka reka none duse nabagaruka kuri Romami Andre ku giti cye arubatse afite umugore n'abana ntibabahari nibangaye yego andre mami sinzi kuntu babivuga ati umugabo ntabwo apfakara umugabo agiriki donc nabuze umugore ya 7 ans myaka 7 ubu wa 7 sorry so mfite abana batatu umva ko imana yaramfashije imbaraga zo kwihangana imyaka yose umukobwa wanjye mukuru afite 15 yigi Nyanza yitwa Charlie Rakoze umuhungu yitwa Mugisha Christian afite 14 Kendra Giraneza afite imyaka 6 yasali Burundi wengembana n'umukobwa wanjye n'umuhungu hanyuma twavuga ko umwaka ushize n'umwaka utarakubereye mwiza kuko nibwo umuryango mugari wa sport wakiri inkuru itari nziza ko Romami yafunzwe byakugendekeye gute yego donc mu gufungwa kwanjye urumva iyo ageze hano leta igufunga stadire haba habaye amakosa umuntu aba yarenzeho atari meza ni ibintu byavuzwe kandi byaranabaye au fait iko nyuma yaho imana yaje kumfasha ku buryo bitabaye ibintu birebire ariko byabaye nka nk'isomo byabaye nuko nabyita kwa kandi ndumva imana yaramfashije ni ibintu mu buzima umuntu agenda ahura n'ibintu byinshi suivant n'ubuzima agenda abamo ahura nawo nabyo ariko umuntu akagerageza kubyitwaramo neza suivant n'ukuntu yagiye abana n'abantu turabana turabana so kubaho bikwigisha byinshi nkeka ko ibyo washinjwaga ni ugukoresha ibiyobyabwenge byari byabayeho ko nibyo wewe byari byabayeho kuko narigeze kubikoresha kuko ubundi gutanga témoignage biba byiza kuko nagiye no mu rusengero gutanga témoignage ubundi narabikoreshaga auparavant kubera jeunesse nyine ukumva ko n'ibintu ejo bundi uzageraho ukabivaho ariko buriya ni ikintu drogue muri rusange ni ikintu kitari cyiza mubiri kandi kitari cyiza no mu buzima ufite iyo umaze kureba rero n'imyaka umuntu abagezemo uri responsable hari ibintu karakteri zimwe na zimwe buriya ufite ipense kugira ngo ufike ku cyiza ntukurekire inyuma umuntu akareba aho ushaka kugera ibyo urimo umuntu ntirebe wenyine gusa ufite ukareba n'abantu bagukunda bagutekerezaho kuko icyo gihe abantu benshi barababaye cyane baravuga ibintu ntabwo bishoboka ibintu donc ariko etude ni nka universite nagiye kuko hariya nahiga ibintu byinshi umuntu no muri sosiyete hano mu gihugu nirengagizaga avuga ati ibi bintu ntaho yari ariko hariya iyo uhageze Madrid niko namaze ukwezi kumwe ariko nahigiye ibintu byinshi cyane mu buzima ahubwo naravuze ati mana warakoze kunzana hano kuko nta kibazo na kimwe nahagiriye ahubwo nahagiriye inyigisho zirenze inyigisho zirenze kumenya amategeko ariyo kumenya ukuntu umuntu agomba kwitwara kwitekerezaho
parce que nibibazo umuntu aba yarahuye nabyo quelques fois nago na umuntu ngende vuga ku giti cyane nago nabashagaho kwitekerezaho cyane ariko nabonye umwanya wo kuvuga reka nitekerezeho ese umuntu abari mu biki ese ndashaka kugira kuki ese kubaho ni ngenge nyine cyangwa mfite n'umuryango ngomba kwasira responsabilité abubana nimba mbana nabo sinirebe nge nyine ahubwo ndebe nabo bana fete ni kintu uriya yusenga imana igwa imbaraga zo kongera kwigarura nicyo gituma ndi kuvuga ati ba bandi bose bari banzi bakambonamo indi shusho ariko ba ukuze abakuze ashobora kukubona icyo gihe we agahita amenya ukuntu wenda yabyakira niyo mpamvu ubu ngubu ndi kwiyambaza uvuga ati ba bayobozi bari banzi so afande James ntabwo ari wewe nyine nshobora kuvuga afande Mbaraka n'abantu bafite ubwo bushobozi bwo kugira ngo bamfashe ku byo nshaka kugeraho ku nzozi zanjye kuko n'abayobozi b'ababyeyi bakuru nanyuze mu maboko umuntu wanyuze muri APR mu mavubi ni umuntu ugomba kuba ari exemplaire uyu munsi ndi muri karriere ya coaching abo bana bagomba kugira iyo discipline anyuze muri polisi aho hantu ndi kukubwira nawe urabyumva impamvu ndi kukubwira discipline niranga umusirikare niranga umupolisi aho hose narahaciye so no mu rugo no mu rugo uburere umubyeyi aguha n'uguhe sipadiri ngo uyu munsi umuntu ageze mu zabukuru utangiye kugorana utigeze ugorana n'ukiri na muto ni ibintu umuntu agomba kwikubitaho agashya akavuga ati umuntu asabwa guhinduka turi abantu nimba byagenze gutya garuka gutya uve mu byo urimo tekereza ejo donc nkaba naranabisabiye abanyarwanda imbabazi ndavuga ati tana yanjye ntabwo nayangije nkiri umukinnyi so ntabwo nayangiza ndi muri kariyere ndi gusoza muri coaching so ndi kubishyiramo imbaraga ndashaka mbishyiremo imbaraga saba imana buri gihe nimbona occasion kuko ndabishoboye kandi nanabishaka cyane kugira ngo ngire izina muri coaching Grandfield Munsi yagize izina muri coaching Marcel yagize chance n'ubushake buriya iyo ufite ubushake na chance urayigira rwose ubu ngubu ngiwe ndumva mba ndi tayari kugira ngo noze kandi ngere kure muri coaching mbonye ubwo bushobozi bwo kubukoresha hanyuma hariya nk'uko wari ubivuze i Madrid nyine abatabyumva ni imageragere ibintu bijyanye n'imyidagaduro wagiye uri umukinnyi ese naho bibayo murakina bimeze gute aba yama ekipe byifashe gute ego ariya imageragere donc abayo tournoi imyidagaduro myinshi muri basket football volley kubyina ibyino za kinyarwanda so ni ibintu byinshi kwiga amashuri asanzwe imyuga donc ni byinshi niyo mpamvu bayita ngo ni university yewe nari ndi concentré kuri football nakinaga mu kipe y'Intare yari kipe yitwa Intare ari kipe twinari hariya imeze nk'APR yambara umukara n'umweru donc ni ya sekirite bashinzwe sekirite y'amageragere ego bafite ikipe yabo hakaba na Esperance yambara ubururu n'umweru ubwo bayifata nkare ubwo deribi deribi yaho ubusanga n'abayobozi bose baje kuyireba donc ugasanga ni byiza distraction ku buryo bituma abantu bahuga mu mutwe kugira ngo none se kugira ngo ujye mu Ntare uhitemo ibintu byagenze gute waraguzwe uwe wayihitiyemo byagenze kuko urumva niba hari amakipe menshi byagenze kuza ari ukuntu byagenze kugira ngo uhitemo kujya muri iyo ekipe y'Intare nibyo koko kujya mu Ntare urumva ni ekipe iyo maze kwigereranya nka APR ya mageragere urumva nawe ubushobozi bafite
kandi na wa mukara n'umweru nahoze nkubyira nahoze nkunda urumva ni ibintu biraho hafi cyane bita bikorana so nabantu baho baba bakuzi ko wigeze kuyambara noneho esperance yaranganije amikali nayo ni ikipe y'abantu bo mu kikoni hariya kandi ishoboye mfite abakinnyi hariya nari nsanzwe nzi barimo hariya nahasanze b'abagenzi tu bashoboye hari amakipe nk'atanu meza meza kabisa ku buryo harimo n'abakinnyi bashoboye mu gihugu banakina yego intare se yaguhaye iki kugira ngo uhitemo kuko urumva ntago ari yonyine yakuganirije wagendeye kukihitamo kuko byanze kuza hari inyungu oya inyungu na yindi donc urahumura byumva muri mageragire nta amafaranga hakora hakora ibyo bita isukari isukari icyo gihe nyine twumvikanye isukari ibiro 300 nibyo bampaye ibiro 300 by'isukari ibiro 300 by'isukari so 300 kilo mageragire urumva ninge numva umwami nyine utanga isukari bakaguha ibintu ugatanga isukari bakaguhindurira bakaguha ibiryo ugatanga isukari donc isukari yariya ni ikora nk'amafaranga isomo wakuyeyo ni irihe isomo ya mbere ni ukwimenya icyo uri cyo no gushaka c'est ça muri make ni icyo kumenya icyo uri cyo n'icyo ushaka kuzaba icyo kwa hanyuma noneho Romami André 2018 niba nibuka neza nibwo wahawe ubwenegihugu bw'u Rwanda ndumva nari impari mu mujyi wa Kigali kandi wavukiye mu Rwanda iyo myaka yose kuki utari warabonye ubwenegihugu cyangwa se kandi waravukiye mu Rwanda byanyuze mu zihe nzira kugira ngo ubwo bwenegihugu buboneke ese byari byoroshye ntabwo njyewe ubundi nabitangiye mbere nk'ibyumva ko dadi birori yakoze ibintu ibiki n'ibiki njyewe icyo gihe nakinaga muri espoir baduca amande nishyura igice cy'amande kuko bavuze ati mwaje ryari muvuye i Burundi ibiki n'ibiki muri abakongomani turavuga yego turi abakongomani nta kibazo ariko mfite umubyeyi w'umunyarwanda mama wanjye baravuga ati ibyo ntabwo bihagije urabona muri abakongomani twabaye ubwenegihugu kubera gukina umupira ariko ntabwo mwigeze mubusaba donc badusobanura ibintu byinshi so bagira ibyo badusaba buriya immigration abantu ntibakavuga ibyo batazi immigration iyo ushaka serivisi zose uragenda hariya bakagusobanurira wowe ufite iki kibazo iki n'iki washaka kuba umunyarwanda twaguhaye indangamuntu wenda biciye muri nzira itari ariko nimba ushaka kuba umunyarwanda ibigusaba ni ibi ubyubahirije barabiguha byari simple urumva ko icyo gihe kubera ahubwo njye mbona yuko baje kubitekerezaho nyuma nubwo byaje gutinda ariko ndumva ntabwo bikomeye ntabwo bigikomeye kabisa mbere nubwo twumvaga ari inzira ndende bakakohereza ahantu ariko ni ibintu bisanzwe ushaka ikintu nyine uragikurikiza kandi ndumva naje kubigeraho njyewe na mukuru wanjye Marcel izo ni gahunda za leta kugira ngo bazi ukuntu donc bagomba kugendera umurongo bagomba ibirungo bisabwa kugira ngo nyine ubone iyo serivisi nk'uko ugiye kwa muganga ugiye muri serivisi zose ari ibintu ugomba gukurikiza bakaguha serivisi kandi byarabaye naranabishimiye so nibyo ngibyo nabivuga ibintu byinshi nyemera nkusubize inyuma gato niki kintu cyagutunguye ubwo ari Madrid ikintu cyanunguye cyane cyane n'ukuntu
banyakiriye ukuntu banyakiriye okay ukuntu banyakiriye navuga ko ni Imana paske umuntu ufunzwe ntabwo nari mbayeho nk'umuntu ufunzwe ahubwo nari mbayeho nk'umuntu uri ahantu mu ngando kugira ngo nitekerezeho kuko yugiye mu ngando ubugiye mu nyigisho kugira ngo ubone umwanya wo kwitekerezaho wo kugira ngo nikosore mu buri biri ya bibi cyangwa mu bintu bitari byiza umuntu yagiye acamo paske nta kintu na kimwe kigeze kimbaho mu mubiri kuva umunsi wanjye wa mbere kugeza umunsi wa nyuma sohokari numvaga okay muri make ntabwo navuga ko nari nezerewe ariko nta nubwo nari mbabaye kuba nari mbabaye nuko nyine nari hafi y'umuryango na reputation y'umuntu aba yageze mu gihugu kubera yuko ariko muri make byari ngombwa kugira ngo umuntu yitekereze wenda hari abantu bumva hari ahantu bakafata ukuntu batiwe barakubitwa bafatwa nabi abamitotezwa ese ibyo bintu warabibonye muri make ibyo bintu umva kuvuga ngo uratotezwa kuvuga ngo urumva utiyenjeje cyangwa udakoseje tumva ahantu hose ntacyo waba no mu gihugu iyo utarenze ku mategeko umva leta ntabwo yazi ko kubaza ibintu byinshi ahantu hose donc iyo uri ku murongo ndumva hari amategeko atugomba twebwe nk'abanyarwanda iyo wikurikije sava iyo utabikurikije nyindu ukanduranya hari ibindi bigomba kukugira niki kintu cyakubabaje mu buzima bwawe niki kintu cyagushimishije mu buzima bwawe ibintu bibiri byambabaje mu buzima kubura mama wanjye n'umugore wanjye icyagushimishije cyaranshimishije ni ukuba Imana yarampaye umuryango mwiza abana beza ima n'umugore mwiza nuhe mukino mu mukino wakinnye nuhe mukino utazibagirwa umukino nazibagirwa ni umukino wa Traco demi finale Sudan ariko hari match ebyiri urumva umva barire demi match kuko umuntu yakinnye match nyinshi hari match nakinnye mu Mavubi urabona cicatrice naravunitse mfite voyage kujya gukora test muri Rennes muri France icyo gihe niyo kipe tuvuge nari narasabye manager witwa Lovett Agastas yari yaje kumusaba muri APR ngiye gukora test baramubwira ko dufite CECAFA le 25 agomba gutegereza nk'abamenya kina CECAFA arababwira ati afite invitation arakora iminsi nk'itatu yine agaruke akine CECAFA ariko babanze bamubone so tuva muri Muhanga tuza gukina hano ku mahoro ikoci ari yawunde ndamubwira ati koci kuko mfite voyage nimugoroba ngiye ntabwo ndi gukina imanci arambwira ati basi ambara ube wicaye kuri benshi uba uri kumwe n'abandi nyine nta kibazo ubwo dukinnye imanci nyine teoneste aza bon baza kudutsinda bitatu ku busa yabanjemo Drogba na teoneste Imana sinzi n'undi ahita bakuramo nshiramo ngewe n'undi mutipe nkijyamo natsinze ibyo bitego bitatu biba 3 bi partout hanyuma no bari badutsinze 1-0 bari badutsinze kimwe ku busa yari muri 2006 bari badutsinze kimwe ku busa ngewe ngiyemo muri 15 minutes tsinda ibitego bitatu nimba nari kuvanga ibintu ariko icyo gihe navunitse nari natsinze ibitego bitatu yari action y'igitego cya kane
nari mfashe umuntu gutya aranyishikuza mita nshi kuboko ase ugomba navunitse icyo giye mfite mu voyage yo kujya muri France so icyo giye nababaye ahubwo icyo gihe cyanshimishije sibyo navuze ko ari habiri no muri Atraco turi Sudan demi finale nkari fi equipe nationale nkari fi Atraco gukina finale yego Ndabami turimo turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro twagiranaga ikiganiro kiza gikubiyemo byinshi abantu bari buze kwishimira niba ntakugoye wadukore ikipe y'abakinnyi 11 beza bihe byose kuri wowe wende ugendeye kuba mwakinanye biba bigoye cyane biba bigoye cyane ariko nyine ari abo nakundaga style zabo wenda abona kwibagirwa ne yaba ari bake mereye muzamu muzamu ngiye buriya nakundaga twanakinanye yari ndanda ndizeye Desire nagize ishonse gukina nawe saison 3 saison 3 eshatu eshatu enye gutyo ndi mu kibuga ariko yego ndanda ndizeye me alphabet carrière droit nashira honde nashiraho naganda nashiraho naganda Elias ukorera bushake ukorana bushake indi alpha gauche nashiraho Tambura Tambura Abubakar Abubakar Tambura mosu teyo bwo tego byinshi nagiye nsinga kuri defense kuri defense nashira Kodo ya Ismail Kodo ari kuri alf kuri stopa kuri kane Kodo kabisa mu defense nakundaga hanyuma libero ajya ondera ashyiraho Didier Bizimana Didier Bizimana yari umugra teye ubwoba njye nakinisha abastoperi babiri ashyiraho agaserukarwa yego urumva nimba ariho Kodo na Ruwa nyuma yabo ariho Didier Abubakar Naganda imbere yabo ariyo Titus Mulama Titus Mulama uri ari hagati Titus Mulama imbere yabo nkaho twakita ku icumi inyuma y'umwataka urazi njyewe nakinaga n'amataka babiri yego nakinaga naga njyewe na Jimmy Gatete kenge tugakina njyewe na Grand Frère Mamija hanyuma inyuma yacu hakazamo mediateur umwe ariwe Titus Mulama nukuvuga njyewe n'abataka babiri hanyuma Titus Mulama akaza inyuma yacu yego ku Rwanda foyeriye ebyiri siti na onze imwe ni Kabagambe cyane Kayizi Vincent indi akazaho Makoi cyane akazaho Kayura Yusuf Chami hanyuma kuri atake ukaba uri kumwe nande njyewe nkaba ndiho na Gatete cyane na Lomamuja ya hanyuma noneho ikibazo cya nyuma kuri uyu munsi noneho se cyangwa se kuri uyu munsi experience wanyuzemo ni irihe somo ry'ubuzima ushobora gusangiza abantu isomo y'ubuzima ni uko mu buzima ne faut jamais lâcher na narimwe ushobora ku never give up muzave ku kintu watekereje ukintu ugomba kugeraho cyiza niyo biba bivunanye ni ukuvuga ati il faut jamais lâcher nakumanura amaboko jamais dans la vie kandi ikintu cyose umuntu ahuye nacyo buriya iba ari inyigisho ari kwiga
kandi kwihangana biba ngombwa mu buzima parce que uyu munsi ngiye ubuzima ndimo nago ari bwo buzima nesperaga kuzabamo avec le temps kuko na utabizi ni ibintu bizwi je suis un grand joueur ntabwo mukinyi mwiza parmi les grands joueurs mu Rwanda je suis parmi ndi mu wa grand joueur nagize amateka meza ndabizi ibikorwa birahari natsinze ibitego kuri YouTube bitego birahari abantu bagiye babibona so kubivuga kuriya ni parce que nabigezeho mbikoreye kandi ibintu nesperaga kugeraho nibyo ndi nshaka gusubiramo ntabwo nabigezeho kandi sindacika intege wenda il y a encore du temps igihe kiracyahari ndacyari muri carrière ya football nubwo uyu munsi yabaye opposé joueur entraîneur ariko urumva ni ya discipline nkirimo ndacyahatana ndacyari gukora kugira ngo nkomeze ku nzozi zanjye zagere ku byiza beaucoup plus bivuye muri football toujours nimba uyu munsi nakekaga yuko je dois jouer en Europe mu ma grande équipe ni simbi gereho ariko nshobora kubigeraho ndi n'umutoza pourquoi pas birashoboka yego ya urabona urakoze cyane yego nawe murakoze kandi tugize rako n'undi munsi nitugukenera tuzakubona yego murakoze cyane